isura nziza ngo marayika azana umutsima utase hamwe n'inyama ngo ararya aramubwira ngo yari yawe wikwisabira gupfa harasariwe akazi inyuma harasariwe akazi harasariwe akazi mani aramubwira ngo washoje ariko ngiye kuguha resitora yo aramubwira ngo byuka urye ngo imana ituma marayika ngo azane umutsima ararya ngo arongera aranywa aramubwira ngo ngahe amaso ngerunywe ngo asubize ngo imbaraga bibiri zivuga ngo iyo mpishi ngo ayigendere iminsi 40 n'amajoro 40 mani aramubwira ngo ugende ufate uracyafite akazi igituma akivuga ijambo ry'imana ry'ukuri ni uko inyuma yacu hari akazi mbere yacu hari akazi aho bahereye abatakiri imbere yacu hari akazi imbere hari akazi imbere hari akazi aho ba Samweli batakiri hariho ba Samweli imbere hari akazi Twende, ini tufike mbinguni. Ha! Bwana asifiwe! Kaza mwendo! Ni ryarya, niba ryo muzaba uko turaje mujira imirimo yabihakana kushayo. Imirimo ni isivuga kuruta amagambo. Imirimo ni imbuto twera bisa bivuga bikaruta amagambo. Iyo umuntu avuga ngo ko ndaje mu ijuru ndaharanira kushayo, ariko imirimo bihakana. Ubuhaye ubwira abantu ngo ko ndagenda ariko ugasubira inyuma manamba wa matatu abantu batazi manamba wa matatu urimo uwo mwishura ukagira ngo muri kumwe baza basigara kuri stage agara kikababaza abantu bose hagafika igirwa mana icyakene ngo habe umwijima bene ujya gukoraho umuntu akaza yamagonga ahagaze umwijima wa wundi wo gukoraho nibiri zivuga imyijima ibiri ikomeye yabaye umwijima wabaye muri Egiputa izuba rihaye riva ku manywa umwijima ngo uraba umwijima wo gukoraho ukawukoraho ukumva ariko intu gifatika undi mwijima wabaye Yesu amaze gucikana kugira ngo Imana yereke ko abamwishe ari Imana ari Yesu Kristo ari Imana ngo habaho umwijima wa wundi wo gukorwaho duheze Imana icubahiro haleluya Bwana sifiwe sana. Tizi gukoresha. Imana yanga kumukoresha akiva muri Egiputa. Ngo arabanza amara indi myaka 40. Ngo ari umwungeri w'intama aragira intama. Ngo yibagirwa amashuri yize kwa Farawo. Yibagirwa icyubahiro, yibagirwa ubwenge busanzwe n'ubumenyi yari afite. Kugira ngo atazoja kwirata kubo ayoboye. Bibiliya yambwiye ngo umunsi umwe aragira intama. Ngo abone igihuru gihakigurumana. Ngo amaze kubona igihuru gihakigurumana ngo aragenda ngo arakireba ngo akigezeho ngo yumve ijwi ndamubwira ngo ahugeze nahera kwetura inkweto zawe ahugeze nahera nimba ukeneye kugera kure no kubona imbaraga z'Imana irembo ryera TV irembo ryera TV araruhageraho yemera ngo basige abantu batoye urubyiruko basige n'ubutunzi abakuze bagende Musa aramubwira ngo habe n'inkaranobe ntayo tuzasiga muri Egiputa habe n'inkaranobe ntayo tuzasiga tuzojana abantu bacu bose n'ibintu byacu zose abizeye Imana biringiye Kristo binjiye muri Kristo n'ubutunzi bwabo n'abana babo n'ababyeyi babo kwibukana ingo kandi tukibuka habona kigirwa Imana cya gatatu inda ziraba abantu bose barishimagura inda ziraba apana inda bene ngo batoye inda zibiri zitatu igihugu cyose kibinda abaturage bose bafatwa n'inda abagira umwanda n'abagira isuku bafatwa n'inda abantu bose barishimagura abaofisiye barishimagura abakiritsa barishimagura inda ziraba mu gihugu cyose kigirwa Imana cya gatatu kirapfa ariko muri bo ngo ntibumva arongera kandi imbaraga zari mu koni ya Mose ngo ayikubita hasi ngo baterwa n'ibibugu ibibugu birabarya birabarya birya abantu bose biratera birinjira mu mazu birinjira hanze abantu bose baribwa n'ibibugu kigirwa Imana cyaka ni kiba kirapfuye icya gatanu ngo baterwa na muryama icya gatandatu ngo hatera ibisebe abantu bose barwara ibisebe icya karindwi haba urubura imvura iragwa hagwa urubura rwica imyaka rwica ibintu zose igihano cy'Imana kiva mu mbaraga z'inkoni ya Mose
Hallelujah. Icyamunane ngo hatera inzike zose. Yagaze azinduka mu gitondo akamubwira ngo barekure. Yinangira agakora gahunda imwe. Ya gahunda imwe igatera icyago gifatika kigaragara kikababaza abantu bose hagafikirwa amana. Icyakene ngo habo mwijima be n'ujya gukoraho. Umuntu akaza yamagonga ahagaze. Umwijima wa wundi yo gukoraho nibiri zivuga imyijima ibiri ikomeye yabaye umwijima wabaye muri Egiputa izuba rihaye riva ku manywa umwijima ngo uraba umwijima wo gukoraho ukawukoraho ukumva ariko tugifatika undi mwijima wabaye Yesu amaze gucikana kugira ngo Imana yereke ko abamwishe ari Imana ari Yesu Kristo ari Imana ngo habaho umwijima wa wundi ugikorwaho duheze Imana icubahiro haleluya Bwana sifiwe sana. Icyanyuma ngo hafa abana bose bimfura. Abana bose bimfura bo muri Egiputa barapfa, amatungo yose y'imfura arapfa, ibintu bisimba birapfa, inyamaswa zirapfa, ikintu cyose cy'imfura kirapfa. Abanyegiputa babwira Farawo ngo barekure bagende ngo uru n'urutoki rw'Imana. Arabarekura ngo amaze kubarekura kubera imbaraga zari muri Yankoni ngo bagera ku nyanja itukura. Abisiraheli ngo bavugira izinduru rimwe ngo bibagirwa amaboko yakuye abanyegiputa yabakuye muri Egiputa ngo baririra rimwe baboroga baravuga ngo se muri Egiputa ntamva zabakanye ngo kuko barebye ingabo za Farawo zibakurikiye ngo babona n'inyanja babona hefo n'ubutayu haruguru ngo ni imisozi ngo babura aho berekera ariko kubera imbaraga z'Imana zari mu nkoni ya Mose bibiri zivuga ngo Mose ngo ayumva kuraramika kw'abantu ngo bwira Imana ngo abantu bavuga izinduru kandi Imana iramubwira ngo tumbaze Mose we tunga inkoni gusa imana yumva ikimana imubwiye ngo atunga inkoni amaze gutunga inkoni inyanja gucikamo kabiri imaze gucikamo kabiri imbaraga zicamo inyanja zikomeye ntabwo ari imbaraga bene zisanzwe zina amaze kucikamo inyanja ngo barambuka uwanyuma kuko bayebogaga n'inkingi y'icuni y'umuriro ngo uwanyuma yambutse wa Farawo wa mbere abarinjiyemo Imana ngo ikora ikintu gikomeye kugira ngo yerekeye Egiputa ko ntakiri cyo. Ireka umuntu wa mbere wari ufite igare rya mbere ngo yinjiramo aje kwambuka ngo irinda n'uwa nyuma. Iregera kuva ku igare ry'uwa mbere irabegeranya amaze ngo arakururuka. Wari uyoboye urugamba arababwira ngo Imana yabo kandi yatabaye. Ariko ngo ntibicuza ngo bisubize inyuma. Bose ngo binjiramo. Abanyegiputa barapfa barashyira n'amagare yabo arangirira mu nyanja itukura. Wese Imana icubahiro. Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Imbaraga z'Imana. Zazitabara zikimura ibitekerezwa ko arizo bikomeye bigaragara mu maso y'umubiri. Imana izodukoresha ibikomeye. Igihe twumva ko dushakisha imbaraga z'Imana. Zikaba muri twe. Zikaba mu bwenge bwacu zikaba mu buzima bwacu zikaba mu miryango yacu zikaba mu magambo yacu ibyo twatura n'ibyo tuvuga n'ibyo dukora Imana izo dukoresha ibikomeye gukora igihe kirekire tukarama igihe kirekire tugakora imirimo itari mw'imbaraga iyo mirimo ntacu zihindura ivuga butumwa itari mw'imbaraga ntizarihindura indirimbo zitari mw'imbaraga ntizazihindura amasengesho atari mw'imbaraga azaba amasengesho y'abanyedini ariko umurimo wacu dukora mu gihe cyacu dushakishe gukorana imbaraga iyo umuntu yakoranye imbaraga azasigira abandi inyuma bakabona ko akandagira ubu dufite abakristo kubera gukora ntambaraga ntiwomenya aho yaciye n'aho yabaye azatambuka bikaba birarangiye ariko abanyembaraga baza basiga inzira bagasiga ikirari abandi bagakurikiraho duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Muzahabwa imbaraga umwuka w'Imana n'abamarukira. Nibwo muzaba abagabo nyabagabo bo guhamya iby'Imana. Nimba dutekereza ko imirimo yindi dukora ino ishobora kugusaba imbaraga. Iby'Imana sizo zokorwa hatari mu imbaraga. Shakisha imbaraga ubu munyembaraga. Iyo umuntu atabaye umunyembaraga, Satani zimwitiza gukoresha ikamukoresha mu buryo atazi. Iyo umuntu yashiriwe imbaraga akabaho mu buzima bw'umukristo nubwo wowe unywameza ukazuterana buri munsi ariko utari umunyembaraga Satani zikwitiza ukaba umunyarugambo ukaba uwa mbere
Satani zikwitiza ikagukoresha ibyo ishaka. Ubuzima bwa Gikristo, Imana dukeneye kuba mu mbaraga. Mu mbaraga. Kandi imbaraga Imana dukeneyemo ni imbaraga tugomba gushaka, tuzishakiye mu ijambo ryayo, tukazishakisha kuba mu buzima bwegereye gushorera imizi muri Kristo, tukazishakisha kuba mu buzima bw'abanyamasengesho. Amasengesho. Abantu bose b'abanyadini, abafarisayo n'abasadukayo bavuye mu gukumenya kubahiriza amategeko, ariko bikuramo gusenga no kubahiriza gukurikiza ijambo ry'Imana rivuga, kubaha amategeko y'Imana. Iyo umuntu yageze muri urwo rwego azaba umufarisayo. Umufarisayo azavuga ibintu adakora, akabwira abantu ibyo adafite mu mutima. Iyo umuntu yabuze imbaraga, imbaraga z'Imana zikava muri we, agira intambwe icyenda azatera asubira inyuma. Kandi uteye intambwe icyenda usubira inyuma mu buzima bwa Gikristo, wowe wagiye kure n'Imana. Iyo umuntu yabaye mu buzima ukaba ugakora imirimo myinshi ugatinda mu itorero, ariko ukabikora nta mbaraga ziri muri wewe, ziri mu mutima wawe, wokora imirimo myinshi ariko ubuzima bwawe buza bugenda bwigirayo. Kandi umukristo yagenda ategera Imana mu buzima bwe, azagenda ashira ubwenge, akaruha ubwenge bugashira, akazanirwa gutandukanya ijoro n'amanywa. Nicyo gituma muzamubona umuntu mukuru akora ibintu abana batokora. Ukamenyera ibintu, ugakora ibintu, ukaruha ugakora ibintu abana batokora, abana b'imyaka 15 batokora, ukabikora ufite imyaka 50. No kuba mu buzima budafite imbaraga, ukaba mu itorero utagira imbaraga mu buzima bwawe, ukaba umunyedini uzuge hari intambwe uzugenda utera. Intambwe 8 ziri hano. Intambwe ya mbere ituma umuntu agenda asubira inyuma, iyo utinjiye mu mbaraga z'Imana, Satani gashaka kugukoresha. Ntiziza gusa umunsi umwe ngo igukoreshe, izibanze gusa ikagutera intege nke, ukagenda usubira inyuma ku kintu kimwe, intambwe imwe, zibiri, n'intambwe 9. Ndavuga intambwe 8. Ya mbere, iyo umuntu atakoze umurimo w'Imana mu muhamagaro wiwe ngo akorane imbaraga, ukugenda usubira inyuma. Icya mbere kiza kikubaho ngo ni ugusuzugura ibintu zakugiriraga akamaro mu buzima wari uhari ukiri mu mbaraga, ukagenda ibisuzugura kwa negrije. Nko kwirega, nimba wavuganye n'umuntu nabi, nimba wagambanye, gutekereza guca bugufi ukabwira Imana ngo aha hantu sinyakoze neza. Kuba imbere y'Imana, gusuzugura ibyakugiriraga akamaro mu gihe wari mu mbaraga. Duto. Asifiwe. Icya kabiri ni ukwiyibagiza ko urubanza ruriho nyuma y'ubu buzima. Iyo umukristo yabaye mu buzima bwo gukora ntambaraga, aza yiyibagiza ko inyuma y'ibi hari urubanza. Kandi iyo mubona dusirimba cyane, mukabona turirimba cyane, mukabona tuvuga ubutumwa twihanukiriye, urubanza ntiruba ruri kure, ruba ruri hano hafi yacu. Nicyo gituma uyu muvuga butumwa bwiriza uza utunga urutoki gutya, ururundi rukakuzaho. Ntimuruzi ko mpangira gutya, ururundi ko ruranzaho. Uzi umenya ngo nubwo uhagaze ku gatuti, uhaye uririmba, uhaye uvuga ijambo ry'Imana, hariho urubanza. Satani ntaka kwibagize ko hari urubanza. Urubanza rurahari. Tribunale ya Nzambe niko Frere Patrice yaririmbye. Tribunale ya Nzambe irahari. Tiyomarwa n'amafaranga, ntawuzoturira, hariho urubanza. Kandi urwo rubanza ruzogera ku mugabo, rugere ku mugore, rugere ku mwana, rugere ku batunzi, rugere ku banyabwenge, rugere ku bakomeye. Urubanza rw'Imana rurahari. Iyo umukristo amaze kuba mu ntege nk'igihe kirekire, aza yibagizwa ko Satani zimwibagiza ko nta rubanza ruhari, nawe ubwiwe akabyiyibagiza ko nta rubanza ruriho. Pawulo yandikiye Timoteyo Abaroma igice 18 umurongo wa mbere aravuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu ngo ntateka bazakirwaho, kuko itegeko ry'umukobwa w'ubugingo ngo ryambatiye atabwa ibyaha n'urupfu. Hariho urubanza, ariko abazokwira urubanza ni abantu binjiye muri Yesu Kristo. Satani ntaka kubeshya ibyo utekereza, ntibika kubeshya ngo wumve ko nta rubanza ruhari. Urubanza rurahari. Abazoroka ku rubanza ni abizeye amaraso ya Yesu Kristo, bakaba muri Kristo. Hari umwanditsi wanditse aravuga ngo ibiduhiga byinshi no gukira urubanza,
aravuga ngo umukristo wese uri muri Kristo Yesu ngo ameze nk'umuntu ukakujya kwihanzira ihishe mu ishupa ihanze inkoko izi zishaka kurirya inyoni zishaka kurirya ariko iyo riri mu ishupa zazidondomora ku ishupa abari muri Kristo Yesu ntateka bazakirwa nta rubanza ruzabatsinda uzabibuka ko hari urubanza ikindi iyo umuntu arashaka gusubira inyuma ngo aza yibagirwa gukora ibimukwiriye nko gusoma bibiliya neno la Mungu nko gusoma bibiliya ukiyibagirwa satani akakwibagiza gukora ibigukwiriye gusoma bibiliya ubundi gusoma bibiliya ni itegeko umukristo udasoma bibiliya ntaho wakura imbaraga zo gukora umurimo w'Imana iyo umuntu yagize mu ntege nke akaba umunyantege nke akava mu mbaraga ngo aza yibagirwa gukora ibimukwiriye ko gusoma ijambo ry'Imana no gusenga icyakane asifiwe ngo umuntu yari mu ntege nke ngo aza akunda amacakubiri twebwe ubunyine sa amacakubiri ndagira ngo ni nk'amacagutatu cyangwa amacakune amacagutanu zasi amacakubiri bibiliya ivuga ngo igihe itorero ryagize imbaraga imana ngo yongerera abakiza mu itorero ngo ni igihe intumwa zagize ubumwe zirakundana ngo bagera aho baburana umukene ntibamumenye umukene muri bo ngo bagira ubumwe barakundana baregerana ngo itorero rigire imbaraga itorero ry'itumwa ngo abantu barakizwa barongereka kubera urukundo no gukorera mu bumwe Imana iyo itorero riri mu bumwe Imana ntisitereka abamarayika izimanuka gukora ibitangaza ubumwe ito Imana dukeneye mu buzima bwo kuba mu bumwe tukaba ubumwe kubera amacakubiri kubera abantu ugenda batera intambwe zo gusubira inyuma bakunda amacakubiri iyo muri korali hivuru gusa umuntu umwe iwacu turamugira Nairobi mu itorero rimwe haba umugabo umwe iyo yabonye umukristo ufite amafuti aza yabamwisheshesha ni uzu bishuti kubera gukunda amacakubiri akunda amacakubiri yangu bumwe iyo mwikanisa hari uramushono bumwe uzabubona yataye ibiro yabuze ico akora gukunda amacakubiri iyo umuntu ageze mu ntambwe ya kane yintege nke yo gusubira inyuma azakunda amacakubiri agakunda ngo korara iteze ngo amacakubiri kinamama ziteze ngo amacakubiri atera urugambo mu bayobozi amacakubiri ubugeze ku ntambwe ya kane yo gusubira inyuma ntambwe ya kane yo gusubira inyuma ni ntambwe yo gutera amacakubiri nyasomye agatabo kamwe kanyereka hejuru y'imbaraga z'ubumwe ako gatabo karambwira ngo iyo abakristo ngo hari intare ngo yahoraga yifuza inka zitatu zabaga ku musozi ngo ikicara yifuza kuzirya ariko ngo kubera ubumwe zanka zahoraga zegeranyije inka zitatu amahembe atandatu ngo intare yazibona kandi intare ni ikintu gikomeye cyane ngo igatinya amahembe atandatu ubumwe kwegerana kwa zanka ngo igahora yifuza zanka igahora izifuza bukeye ngo umunsi umwe ngo intare irazira zihendahenda ikura mwimwe iragendera yigira imara irasubira iragaruka intare ntambabazigira irasubira iraza iryiyindi zirashira kwa zitatu satani adashaka kugira ngo aturwanye adufate iyo yadutandukanyije mu macakubiri ariko kuko imbaraga z'abakristo ari imbaraga cuma uno wa cuma abakristo baza batyazanye ubwabo iyo bahuye ubwabo haleluya uzofate imbabura ihaye yaka cyane ukuremo ikara rimwe yambabura yafashwe cyane ukuremo ikara rimwe urushire ku ruhande mu minota cumi uzosanga rya kara ryazimye ni ku imbaraga z'abakristo tugomba kuguma mu bumwe tukaguma mu bumwe ubumwe ni imbaraga z'itorero itorero Imana dukeneye mu mbaraga zo kudukoresha ibitangaza igihe twumva ko turi bumwe kandi ubumwe iyo buhari tubwira ngo itege nke ziba zihari ariko iyo umuntu ashaka ubumwe mu buzima bwa gikristo uzumenye intege nke zanje ukamenya ko nawe uzumenya ko nawe uzifite iyo umuntu aje kunanirwa aza yicara areba intege nke za bagenzi babo akicara no munzani wo gupima n'akazigiriza intege nke nawe ufite intege nke zawe
kubera iyo mpamvu muzamureka turwanira ubumwe intege ngufite n'izindi ndafite n'izindi ndafite tuzobona umuntu nka marayika iyo turi mu mubiri tuba tugomba kuba dufite intege nke ariko kandi ntukaze uha agaciro intege nke zanje uzureba imbaraga asifiwe intambwe ya kane bakunda amacakubiri intambwe ya gatanu ngo baza batangira gukwepa amateraniro hari bamwe bavuye mu gatatu batagiterana kandi ntacu bamutwaye ngo njewe singikunda ngo gatatu gutaramo abandi basigariye ku cumweru mu gitondo nabwo bakererewe intambwe ya gatanu yo gusubira inyuma ngo abantu baza batangira gukwepa amateraniro kuyahunga nubona kuraryama ukabyuka ukumva woguma kuzungurutsa mu nzu no kuma kwigira uko ushaka ukumva nta tobaye mu mutima cyangwa inyota y'amateraniro mu buzima bwawe uzobugeze mu ntambwe ya gatanu yo gusubira inyuma washize imbaraga ugeze mu ntambwe ya gatanu aho wagenda usubira inyuma intambwe ya gatandatu uzi utangira kwegera bisi urungano rwawe inshuti zawe ni abanyakabari ni abantu bamwe badashobotse hano muri karitsiye niba uzi ugira inshuti ngo aza atangira kwiyegereza abantu bisi abo basenganye kera abo batangizanyije korari ntabiyegereze atangira ngo atangira kwiyegereza inshuti z'isi intambwe ya karindwi ngo batangira kwiyibagiza ko hari urupfu ukumva uzobaho iteka tutekereze ko wopfa nyuma yo gupfa ubuzima bwawe bukaba burarangiye kandi umuntu ategura ubuzima bwe bwo kubaho mbere yo gupfa ukiriho iyo umuntu ageze mu ntambwe ya karindwi yo gusubira inyuma biza bikwibagiza ko hariho gupfa intambwe ya munani ngo batangira gukinisha ibyaha bito bito ku mugaragaro ibyaha bito bito ku mugaragaro amaryoga akabije buriya bibiliya ntiyemera zamara abakristo imbaraga birashoboka ko utokora icyaha ariko kuryogora cyane biza bimara imbaraga bikamara umukristo imbaraga haleluya kuba mu mbaraga mu gihe cyawe kugira ngo utimize cyangwa se ukoreshe impano imana yaguhaye kugira ngo imana igukoreshe ibyo gutsinda isi ubu nyine satani n'abadayimoni hari sisiteme y'isi ihari kandi ifite abayoboke n'abantu bayishoyemo imbaraga n'ubwenge ariko kugira ngo dukwepe sisiteme kugira ngo dukwepe imbaraga dutekereza ko zikomeye muri iyi si twambara imbaraga zimira izindi mbaraga ni ugusengera ni ugusenga tukongera tugasenga tugasoma ijambo ry'imana tukongera tukarisoma tukaza dusoma ijambo ry'imana nk'abantu baba bashaka ibitotsi bamwe bazasoma bibiliya kubera ko babuze ibitotsi ni ugusoma ijambo ry'imana no gusenga no gushakisha kubana n'imana mu buzima bwa gikristo ndetse no kubana n'abandi bantu bose amahoro kugira impano zikomeye ariko tukazikora mu buryo bwaritirije bw'idini imirimo yose dukora tudafite imbaraga zo kubasha kumira izindi mbaraga iyi mirimo ni iy'idini ubukristo bwacu buzomenengana kugira ngo dutambuke abandi bahaye bagwa kubera ko twambaye imbaraga zidasanzwe umukristo agomba gushakisha kuba mu bihe wenyine ubwiwe agomba kwambara imbaraga zimira izindi mbaraga imbaraga zirashakwa bene data haleluya haleluya ufite imbaraga ki wishingikirije imbaraga zawe zishoye mu yihe mizi kugira ngo tugire imbaraga ni ugushora imizi muri kirisitu yesu tugashora imbaraga ku mana tugakunda imana tukizera imana tukabana n'imana tugashakisha kwegerana n'imana ibihe ntibidutandukanye ibyo ducamo ntibidutandukanye tugashakisha kubana n'imana kwegera imana dukoresheje imbaraga nimba amafaranga aboneka kubera ko twagize umwete wo kuyashaka imbaraga z'imana zizaba muri wewe kuko wagize umwete wo gushaka imbaraga z'imana birababaje cyane kubona umukristo mu itorero utuye igihe kirekire
ariko akaba hadafite imbaraga birababaje ico gihe satani azayitiza abantu akabakoresha ibintu ashaka abandi aho kwera imbuto zikwiranya bizeye cyangwa bihanye bakera imbuto mbi kandi bari mu murimo w'Imana kandi bari mu itorero bataraguye batarahangutse ariko mu buzima bwabo bakananirwa kwera imbuto zikwiriye ni ukubera ko imizi yabo batayishoye ngo imbaraga zabo bazishore muri Kristo Yesu imbuto twera zivana n'aho twashoye imizi imbaraga tubona muri Kristo Yesu zivana n'imbaraga twakoresheje mu gushaka Imana icyakora muzahabwa imbaraga mwuka w'Imana n'abamanukira mwuka wera azamanuka mu mitima y'abakristo bihanye bakizera Yesu nk'umwami n'umukiza Imana dukeneye kudukoresha ibikomeye igihe twabashe kumenya gusobanukirwa ko twambaye imbaraga z'Imana tugashakisha imbaraga z'Imana uko dushaka ubutunzi uko dushaka ubwenge dushakishe kwambara imbaraga z'Imana aba bibiliya isivuga bintwari bakoze ibikomeye bose ni abantu bahaguse gushaka mu maso h'Imana bibiliya isivuga ngo bose wegeze aja kumusozi akamara iminsi 40 aryamye ku musozi ba Petero babonye imbaraga z'Imana kubera ko babashije kuba mu bihe byo gushaka imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zirashakwa tukiri muri uyu mubiri dufite ubwenge dufite tukiri muri isi dushakisha kuba mu mbaraga z'Imana abakristo itorero rizajanwa rizogenda kuba kristo bambaye imbaraga z'Imana satana duteza intambara zikomeye kugira ngo twake imbaraga z'Imana uzemere kurara nta amafaranga ariko ntukemere kurara utari mu mbaraga z'Imana kuko igihe cyose umukristo araye ku musozi utari mu mbaraga z'Imana satani zigukoresha satani zigenda ishakisha abantu bose batangiye neza bagira amaherezo mabi ni abantu batinze iruhande rw'Imana ariko ntibambara imbaraga z'Imana iki ni igihe rero cyo gushakisha kuba mu mbaraga z'Imana kugira ngo satani n'abadayimoni n'isi tubashe kuyitsinda itorero abambaye imbaraga z'Imana nibo bazagenda mu ijuru turarangije bene data ubuzima bwawe wizeye kuzihe imbaraga iminsi yawe ishinze hehe iminsi umaze urayizi ariko iminsi usigaje tuyizi kandi Imana bibiliya ivuga ngo umuntu wese Imana yagiye imuheza icyo gukora icyo gukora bibiliya ivuga ngo umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ngo afate talanto zitatu umwe ngo amuhaze zitanu undi ngo amuhaze zibiri undi amuheze imwe haleluya uwa zitanu ngo arazicuruza ziba zibicumi uwazibiri ngo arazicuruza ziba zine uwimwe ngo aragenda arayicukura arayimbira arayihisha araryama arasinzira nyiri taranto ngo azindukurutse ngo ahamagara aba bantu bose uwa zitanu ngo atanga raporo ko zitanu yazigenzuyemo zindi zitanu zibicumi uwazibiri ngo atanga raporo yuko yakoresheje taranto zibiri ziba zine uwimwe aravuga ngo namenye ko uri umukozi w'umunyamwaga utaramenye gucuruza utaramenye gukoresha imbaraga kugira ngo abashe kuzaza umusaruro impano yiwe italanto n'impano Imana yaguhaye rikabara ne yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nta muntu n'umwe Imana yahamagaye ngo abo mu deserteri mu itorero mu myaka yawe mu bushobozi bwawe mu gihe cyawe Imana yaguhamagaye guhesa italanto ariyo mpano yawe yo gukoresha izo mbaraga rero Imana ikeneye ngo wewe nyine uhaguruke ushakishe uburyo uzaza umusaruro w'Imana yaguhaye kuko Imana yaguhaye Imana izo kubaza kuba gikoresheje Imana zo tubaza italanto yaduhaye impano yaduhaye uko twayikoresheje dusaba ibare duhimbaraga kugira ngo dukore umurimo w'Imana mu mbaraga abaririmbyi bakora umurimo w'Imana mu mbaraga umwuka w'igifarisayo umwuka w'igisadukayo wamuzi itorero uhera ku bakuru ugera ku batoya umwuka w'igifarisayo wamuzi itorero ariko imbaraga z'Imana ntizazikora n'umwuka w'igifarisayo ni umwuka w'imbaraga zishobora kumira izindi mbaraga imbaraga zinetarariza ziducisha mu byo tubona bisa n'ibikomeye imbaraga z'Imana tuzazitunga niba tumenye kuzishakisha icyakora muzahabwa imbaraga mwuka w'Imana n'abamanukira mwuka w'Imana Imana yarawutanze Imana yatanze umwuka wayo nizo mbaraga tugomba gukoresha Imana yatanze imbaraga zikomeye kuruta imbaraga z'amashanyarazi n'amazi uko mutekereza ibintu bikomeye hari imbaraga zikomeye Imana yatanze umwuka w'Imana kugira ngo tuwushake tuwukoreshe ufite izihe mbaraga ibirenge byawe n'ibitekerezo byawe nibyo utekereza gukora ushoye
ushoye ubwenge bwawe n'imbaraga zawe gushaka imbaraga z'Imana. Abakristo bose badafite imbaraga z'Imana bazokora imirimo ikomeye ariko ubukristo buzabananira, ariko abambaye imbaraga z'Imana tuzatsinda, isi twongere tuyitsinde kugeza tugeze ku cy'Imana yaduteganyirije. Bene data, twambara imbaraga z'Imana. Birababaje biteye agahinda kuba umukristo utari umunyembaraga. Pawulo yakoze ibitangaza mu gihe cye, abahungu basekeba ngo baramwitegereza ngo babone imbaraga zimurimwo ngo barazifuza ubwabo, ngo bamaze kuzifuza ngo batekereza ko nabo bakora izo Pawulo hayakora, ngo baje ku murwayi w'abadayimoni baramusengera baramubwira ngo mu izina ry'Imana twuvanye Pawulo. Abadayimoni ngo babakubitira kure babashanyaguraho imyenda barababwira ngo Pawulo turamuzi namwe turabazi ko muri bene Sekebo. Ngo se imbaraga mufite ni izihe? Abadayimoni babarusha imbaraga babashanyuraho imyenda barabaterera. Tuzokora umurimo w'Imana neza nimba twemeye gushakisha imbaraga z'Imana zikaba muri twe. Tuzatsinda Satani, twirukana abadayimoni nimba tubashe kumenya kwambara imbaraga z'umwuka w'Imana. Imana dufashe kandi tubanze. Kadusome ijambo ry'Imana kubwo gucungura umwanya. Zakozwe n'intumwa. Igice cya mbere, umurongo wa 8. Zakozwe n'intumwa igice cya mbere, umurongo wa 8. Haravuga ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudeya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Turarangiriza hano. Igitabo cya Zaburi 84, Zaburi. Zaburi 84, murongo wa 6 kuri A gusa. 84 kuri verse ya 6 kuri A. Haravuga ngo hahirwa umuntu ugufiteho imbaraga. Amen. Turashima data uduhaye umwanya wo kuba imbere yayo. Imana ya Israheli ihabwe icubahiro. Turashima Imana itwongerereye iminsi yo kubaho. Abantu benshi bari bifuza kuzuka batabihawe uyu munsi, bakomeye kuturusha, bari bafite ubushobozi kuruta ubwacu, ariko uyu munsi barahacekerwa. Turashima Imana iduhaye kubaho, kuko kuryama ukabyuka ntabwo ari ibisanzwe. Imana ya Israheli ihabwe icubahiro. Turashima Imana ku bw'ijambo ryayo Imana iduhaye muri aka kanya. Jewe uyu munsi amateraniro yangizeho imbaraga nyinshi, ko numva byanteye ubwitonzi budasanzwe kubera ukuntu amateraniro yangizeho ububasha muri uyu mugoroba. Ndashima Imana iduhaye ibihe byiza byo kuba imbere yayo. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro. Turashimira ubuyobozi bw'itorero, ntabwo tuzacogora kongera kuduha umwanya wo kuba imbere y'iteraniro ringana gutya, kugira ngo tugire icyo tuvuga Imana dushyize ku mutima. Imana ibaheze umugisha mwinshi. Naje ndabararika kugira ngo tubane, ndavuga umwanya muto ushoboka kubera ukuntu imbaraga z'Imana zangizeho ububasha ku bw'ijambo twumvishije. Imana ya Israheli ihabwe icubahiro. Asifiwe Bwana wa majeshi. Tupepele Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya! Muzamurire Imana amaboko. Yo! Asifiwe Baba. Mbe haleluya! Nyanezerewe cyane. Hari umunezero uzungiraho ububasha ku ijambo ry'Imana bigatwara imyaka. Ko numva ari cyo kintu cyambayeho uyu munsi. Nyanezerewe cyane. Imana yamwishyuriye ihabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana rirakomeye cyane.
bibiliya zivuga ni Yakobo wanditse aravuga ngo ntabwo ari ugupfa kuryumva ahubwo ngo umuntu wese azaryipimaho haleluya duheze imana mana we muramura we mwihangane muzamure bene data mwe imana ni nziza imana ni nziza tutwobihabwa ubu nyine ariko imana yaduhaye ijambo ryayo ni nziza Eliya yakoze mu gihe gikomeye agera hatekereza kwiyahura kubera ubushobozi bw'isi n'iterabwoba ry'abadayimoni ngo agenda kwisabira gupfa ariko ngo imana aramubwira kubera akazi wakoze kongereye iminsi yo kubaho bibiliya ivuga ngo imuheza marayika ngo amuha resitora nziza ngo marayika azana umutsima utase hamwe n'inyama ngo ararya aramubwira ngo Eliya we wikwisabira gupfa harasariwe akazi inyuma harasariwe akazi harasariwe akazi imana iramubwira ngo washoje ariko ngiye kuguha resitora yo ndamubwira ngo byuka urye ngo imana ituma marayika ngo azane umutsima ararya ngo arongera aranywa aramubwira ngo ngahe amaso ngerunywe ngo asubize ngo imbaraga bibiri zivuga ngo iyo mpishi ngo ayigendere iminsi 40 n'amajoro 40 imana iramubwira ngo ugende ufate uracyafite akazi igituma yakivuga ijambo ry'imana by'ukuri ni uko inyuma yacu hari akazi imbere yacu hari akazi aho ba Eliya batakiri imbere yacu hari akazi imbere hari akazi imbere hari akazi aho ba Samweli batakiri hariho ba Samweli imbere hari akazi imana iramubwira ngo ufate amavuta ngo wimikishe Yehu ngo azabe umwami wa Isirayeli hari akazi ba mama bwira mwera mwene so ngo harashariho akazi hariho nubwo ducitse intege kubera imbaraga z'isi ariko hariho akazi haleluya ndabwiriza umwanya muto cyane kuko ibyishimo ngize n'imbaraga urumva ndashobora kuvuga cyane ariko ndabararitse kugira ngo tujane ntituzatugira amahirwe yo kumva ijambo ry'imana tuzaturyigeraho imana ntiyotanga ijambo idafite impamvu yaryo bibiliya ivuga ngo kwimvura na sherege bitaza bipfa kumanukira ubusa ngo niko n'ijambo ryahita zipfa kurituma gusa uko sherege n'imvura bitaza bipfa kuba gusa ahubwo bisabwa kubw'itego ngo niko imana itatuma abagaragu bayo kubwa ijambo imana wikeneye muryipimeho muryipimeho hariho ibiyo bimwe binini n'ibindi bito za miruwari zo kwireberamo ijambo ry'imana niyo miruwari izireba umuntu wese akireba neza uko ameze turi setinge ngo urishyire ku wanyu wipime wowe wenyine turavuga ijambo ry'imana hejuru yo kuba mu mbaraga mu gihe cyawe igihe imana yakugeneye utazi nanje ntazi ariko ukishyiramo kuba umunyembaraga abatunzi barabishakisha kugira ngo batunge bagakorera amafaranga bakagenda ijoro bakagenda amanywa abandi bakarara bicaye kugira ngo utunge ntibiza byizana haba igitambo utanga ugatanga umwanya wawe ugatanga imbaraga zawe ukareka ibitotsi kuryamira ugahaguruka ugashakisha ubutunzi burashakishwa kandi bukaboneka haleluya ubwenge burashakishwa umwana muri mukubona ukuntu abana tubakubita umwana agakanguka mu bitotsi akana gatoya akaguteye imbabazi ukakuhagira mu maso ukakohereza mu mbeho ukakagenda katabishaka nawe ubwawe utabishaka hakiri kare kugira ngo ashake ubwenge buzamutunga hano mu isi ubwenge burashakishwa umwana akabuhiga akiri umwana muto kugeza abaye umuntu mukuru ubwenge ntibuza bwizana burashakishwa imbaraga z'umukristo nazo zirashakishwa imbaraga z'umukristo zisaba igitambo kira kitu kina garama
igitabo nta kintu kiza kizana, ikiza kizana ni ishyano, ariko ikintu kiza cyose kigira igitabo. Wowe umunyembaraga mu buryo bw'ubuzima bwa kiroho, uzi uryama mu gitondo ukaryama nimugoroba, ukaryama ijoro ryose, ukaryama ku manywa, ubaho mu buzima bwawe uzi urya iminsi yose. Yaravuze umukozi w'Imana ngo kurya iminsi yose si icyaha, ariko si byiza ku Mukristo. Abantu bamwe ntibazabona babyumva, kurya iminsi yose si bibi si icyaha, ariko si byiza cyane. Si umuco w'abakristo. Ku wa mbere wariye, ku wa kabiri wariye, kandi iyo umuntu yariye azarya nyine nka gatatu ku munsi. Niko kurya neza, bazi kurya neza, baza barya gatatu: breakfast, lunch na supper. Umuntu utarwaye, ufite ubuzima, ufite n'umwanya, kurya ni gatatu. Tekereza kurya kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa cumi na kabiri, gatatu gatatu, kuva ku munsi ukarya. Wose umuco w'abakristo. Biduha imbaraga zino, ariko bikadufasha no kugira ubuzima bwiza. Ariko imbaraga za gikristo hariho bimwe biburaho. Tuzamurire data icyubahiro nimba turi kumwe. Ngejeje hagati ngiye kurangiza, muzamure namwe ba mama, namwe abaririmbyi mwaririmbye neza, Imana ibaheze umugisha. Ndatangaza hari wa zitatu nimara mvuga umwanya muto, kandi ndavuga muto kubera ko numva ko ariko nyahawe. Tuzamurire data. Haleluya. Kuba umunyembaraga mu gihe cyawe birashoboka ko, birashoboka ko gukora imirimo myinshi idafite imbaraga ishobora kuba irangiye dufasha ubusa. Birashoboka ko tugumye kuba mu buzima bwo gukora ibintu bisanzwe by'idini, ibyo muvuga butumwa wa mbere wa kabiri avuye kutubwira by'ubuzima busa nk'ubw'indyarya. Indyarya kiza kinezeza gikomeye, nuko mu ijuru indyarya zose zizosigara ino. Kiza kinezeza ngashaka guhwera indyarya zose, nta ndyarya izogera naha, zizama zisigara indyarya z'abagabo, indyarya z'abagore, indyarya z'abakobwa, nta ndyarya nimwe izogera naha kuri porofe, bazosigara ino indyarya. Mu ijuru tuzotarama igitaramo kitarimo indyarya. Igitaramo kitarimo indyarya. Ni umuntu uzivuga ngo ko turi kumwe tutari kumwe, ko turaja mu ijuru. N'ubu nyine ikibazo amatorero afite ni abantu guhagurukana ngo ko turaja mu ijuru tudahe tujaye. Usiwe, usiwe mana mama ala la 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 kishana bakina. Usiwe mana mama ala esama twende kishana bakinyo. Usiwe, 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 usiwe mana mama matatu ana esama te. Usiwe, usiwe, usiwe mana mama matatu. Casa Mundo, Indyarya, nibaryo bazavuga ko turasha mujira imirimo yabihakana kushayo. Imirimo ni isivuga kuruta amagambo. Imirimo ni imbuto twera bisa bivuga bikaruta amagambo. Iyo umuntu avuga ngo ko ndaja mu ijuru ndaharanira kujayo, ariko imirimo bihakana, ubuhaye ubwira abantu ngo ko ndagenda ariko ugasubira inyuma. Manamba wa matatu, abantu batazi manamba wa matatu urimo wo mwishura ukagira ngo muri kumwe, baza basigara kuri stage. Kuba mu mbaraga z'Imana mu gihe cyawe uzi cyangwa utazi, ukaba umunyembaraga, ukaba umuririmbyi mu gihe utazi Imana itoranyije mu gihe cyawe, ukumva ko ugomba gushakisha imbaraga. Ko mutangiye kureba hirya, ni mundebe hano abaririmbyi, mundebe hano indirimbo z'abanyembaraga zazikiza abarwayi, indirimbo z'abanyembaraga zazifasha imitima yashicitse intege ibabaye igataha ikomeye. Mutihanyaguye cyane abavuga butumwa w'abanyembaraga, ntibisaba kuvuga umwanya munini. Kuba umunyembaraga mu gihe cyawe, Bibiliya yavuze ngo hahirwa abagufiteho imbaraga.
ubunyine dufite kubera isi ihayigera ku musozo wayo yo kurangira hari abantu bafite imbaraga zivi kuzimu imbaraga zivi kuzimu zikamugaburira zikamwubakira inzu zikamuha amafaranga izo mbaraga zikabaho kandi nazo ni imbaraga ko murumva ko zoroshe zivi kuzimu abandi bafite izindi mbaraga biringiye zabo ariko bibiliya yavuze iyi ni zaburi ya bene kora aravuga ngo hahirwa bagufiteho imbaraga wowe mana tuzamurire data icyubahiro haleluya hahirwa abakristo hahirwa amatorero hahirwa abaririmbyi hahirwa abavugabutumwa bafite imbaraga bizeye biringiye zikomoka ku Uwiteka Imana hahirwa abantu bagufiteho imbaraga mana kuko imbaraga ziri hano hasi zirahari kandi nazo ni imbaraga ariko hahirwa abafite Uwiteka kuba imbaraga zabo Yesu amaze gukora imirimo yatumwe hano ku isi arangije imirimo yiwe yose muri iki gitabo cyakozwe n'intumwa Injili zine Matayo Mariko na Luka na Yohana bivuga imirimo Yesu yakoze n'ibitangaza yagiye akora kandi Injili zitatu zine zose zirasa usibye Yohana niwe ugira ibintu munani bitaba muri Mariko na Luka na Matayo ibintu munani gusa ariko ibindi byose bigenda bisa ni injiri zagiye zivuga imirimo Yesu yakoze ariko kubaho kwitorero Bibiliya izibivuga igitabo cya historia igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa nico kiza kivuga kubaho kwitorero Yesu amaze kurangiza imirimo ye agiye mu ijuru asezera abigishwa be arababwira ngo mugende muje i Galilaya ngo abariho murindira mwinjire mwicare mutuze mutegereze Bibiliya ivuga ngo bategereza ngo iminsi 120 bategereje isezerano ry'Imana kugira ngo umukaze abahimbaraka iminsi 120 bicara mu nzu baratuza barategereza Bibiliya ivuga ngo umunsi wa Pentecost tugeze ngo bose bavuga ku ndimi bose ngo bahabwa imbaraga zo kuvuga ku ndimi niwe munsi ngo Petero wari wabamunyabwo mu munsi bafata Yesu ngo yihakana Yesu kumugaragara kandi Yesu yari yamubwiye ngo isaka itarari uranyihakana ngo kuko yari atarambara imbaraga aramwihakana ariko Pentekoste amaze kwambara imbaraga Bibiliya ivuga ngo avuga disikuru yiwe aravuga ngo uyu mugabo izi ngibi zatewe ngo na wa mugabo mwaraye mwishi Bibiliya ivuga ngo kubera imbaraga yabivuganye amaze kwambara imbaraga ngo hakira abantu 300 barakira barakizwa kandi muzahabwa imbaraga mwuka w'Imana nabamanukira nibwo muzaba abagabo bo kumpanya Yudeya i Samariya i Yerusalemu kugeza ku mpera y'isi kandi muzaba abagabo bo kumpanya igihe muzamara kuba mufite imbaraga dushakishe gukora mu gihe tutazi ko dukorana imbaraga kuko Imana ije gukoresha abantu ibikomeye izireba abanyembaraga kabisa itorero ryo kwizera rikakubonaho icyizere rikaguha inshingano ariko utari umunyembaraga Imana tuza gukoresha ibikomeye uzoga umukore mu itorero ariko ntuzambara imbaraga zo gukora ibitangaza ngo ugere ku bikomeye Yesu yabwiye abigishwa baravuga ngo nje koze igihe gito kuko Yesu yakoze imyaka 3 gusa aravuga ngo abasanyizera ngo nzobaha imbaraga zo gukora ibirutu byo nje nyakoze ibyo Yesu yakoze ni ibintu bitokwandika ariko aravuga ngo kubera ko bikoze mu gihe gito mwebwe abasanyizera nyuma ngo nzabaha imbaraga zo gukora ibirutu byo Yesu yakoze nico gituma igicucu cy'abakozi b'Imana cyari kiza gikiza abarwayi haleluya Imana itoranya Mose ngo kubera imbaraga yari imubonyemo n'ubushobozi imutoranya mu gihe gikomeye igihe abaheburayo bari mu buretwa bw'abanyegiputa habaho itegeko rikomeye rivuga ngo umwana wese w'umuhungu w'umunyama w'umuheburayo nazo zavuka zapfa Mose ngo avuka muri icyo gihe gikomeye ariko ngo Imana ihanyina ubwenge kubera iyi Imana igufiteho umuganda izi gucica mu bihe biri hejuru ariko ikakurinda ngo imuhe ubwenge ngo yitegereze ubwiza bwa Mose n'igihe avutse ngo
amonsa amezi atatu gusa amezi atatu ngo ashire ngo amwubakira gaseke aragatengeneza ngo arakubaka ngo amara gasasamwe ibintu byiza bishushe ngo agahomesha ubushishi budatuma amazi yinjira ngo agaha umwana ngo arakajana agashira ahantu ku mazi aho watoshakira ariko ngo kubera umuteguro w'Imana haleluya ukubera umuteguro w'Imana ngo umukobwa wa farao aza yihagirira ngo arakabona ngo akabonye ngo yihutira kurebamo ngo shike ngo abona hari umwakana kagahungu kamutera imbabazi kubera umugambi w'Imana aragenda ngo arakajana geze kakana kagahungu akarerera ibwami imyaka 40 irangiye ngo kubera ikimana yarera mu gizecu ngo yumva kiburi kitakatifu hari abantu bazabicana kubera ubugome n'abandi bazabica kiburi kitakatifu bazabica ibintu bitameze neza kiburi kitakatifu ugira muzamukana yica umunyagiputa ngo amare ariko kubera umugambi w'Imana arahunga yumva abuze umutekano arahungira imediyane amaze kugerayo ngo yibagirwa amashuri yize igihe cyose wumva kuri umunyacubahiro ukumva ko ufite ubushobozi n'ubuhanga ukumva ko ufite ubutware bwo gukorera Imana Imana atizi gukoresha Imana yanga kumukoresha kiva muri Egiputa ngo arabanza amara indi myaka 40 ngo ari umwungeri w'intama aragira intama ngo yibagirwa amashuri yize kwa farao yibagirwa icyubahiro yibagirwa ubwenge busanzwe n'ubumenyi yari afite kugira ngo atazoja kwirata kubo ayoboye Bibiliya yambwiye ngo umunsi umwe aragiye intama ngo abone igihuru giha kigurumana ngo amaze kubona igihuru giha kigurumana ngo aragenda ngo arakireba ngo akigezeho ngo yumva ijwi ndamubwira ngo ahugeze nahera kwetura inkweto zawe ahugeze nahera nimba ukeneye kugera kure no kubona imbaraga z'Imana uzawicara utunganyije ubuzima bwawe ntacupfa n'Imana ntacupfa n'abagenzi bawe tacupfa n'Imana tacupfa n'abagenzi bawe abantu bari mu kugenda bikoreye abandi umuntu akikorera umuntu akamurarana akamuzukana ukaza umuryamana iyo umukristo ari mu rugero rwiza haleluya iyo umukristo ari mu rugero rwiza aba afite umurongo uzamuka imbere y'Imana no kugera kuri we iyo umukristo abanye n'abandi bantu neza hari umustari muremure munini utambika urya n'uduhuza n'abandi bene data Imana rero itwita abanyembaraga ikaduha imbaraga iyo ibona imbere yacu ntacu dupfa n'Imana dufite umurongo ugenda neza uva ku mana ukatugeraho igasubira kandi mikabona umurongo uva ku bandi ku baturanyi ku bantu bo muri quartier bo tubana mu itorero benuko Imana ico gihe iziduha imbaraga haleluya Imana ibwira Mose iramubwira ngo Mose ahugeze kweturi kweto ngo yihutira kwambura kweto kugira ngo arebe arafukama arareba ngo ijwi riramubwira ngo Mose ni wowe mbonye uja gukiza ubwoko bw'Isiraheli muri Egiputa ngo yarazi imbaraga za Egiputa yarazi farao aravuga ngo se abisiraheli ni iki ishobora kubakirisha aramubwira ngo icyo ufite ni iki ufite mu ntoki aramubwira ngo ufite inkoni aramubwira ngo icyo ufite nicyo uzakoresha ibitangaza ubundi uyu muntu yizeye Imana tubisaba impano zikomeye tubisaba n'ibintu mutekereza ko ari byo bikomeye Imana izikoresha impano yaguhaye impano yaguhaye nizakora ibitangaza duheze Imana icyubahiro haleluya ndamubwira ngo genda ngo ujane iyo nkoni nizakura abisiraheli nizabashora nizanakemura ikibazo cyo muri Egiputa n'ubushobozi bwa Egiputa aragenda gera Imana namubwira ngo abwira Imana ngo se ninshikayo ndabwira Imana ngo se ndinde kuko tiyakuriye mu baheburayo ndayibwira ngo ninde watumye aramubwira ngo ugende ubabwire ngo Imana yabasogokuruza abantu Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo kandi numara ubabwira ngo ndiwo ndiho bisobanurwa ngo nibagera mu butayu zoba amazi bisobanurwa ngo nibagira inzara zoba gaburira imyambaro nishira zobambika ndiwo ndiho utazushira utazuhindurwa nibihe utazubura guseruka muri situation yose turimo aramanuka ngwasha muri Egiputa amanuka n'inkoni muri Egiputa amanuka n'inkoni ngo amari kugerayo aragenda ngo abwira farao ngo Imana y'Abaheburayo yambwiye
ngo barekure baje gukorera Imana. Aramureba amuca amazi, niko hano baza bavuga ngo nuko umuca amazi. Amuca amazi. Ndetse afata abantu basa nk'abamwigijeyo nabi, basa nk'abamukubita. Mu gitondo kare kare amaze akora gahunda. President Cyubahiro. Akora gahunda ngo azinduka mu gitondo kare ngo afata ya nkoni ngo ayitunga ku mazi, ku nyanja, ku ruzi. Ngo inzuzi zose zo muri Egiputa, amazi ari mu matanka, ari mu marobine, ari mu majerekani, amazi yose, amazi yo kunywa, amazi yo koga, inyanja zose zihinduka amaraso kubera imbaraga z'Imana zari mu nkoni ya Mose. Kubera imbaraga zari mu nkoni ya Mose, Imana izo gukoresha ibitangaza. Nimba wemeye kwitandukanya n'izo utekereza ko ari byo bifite umumaro inaha, ukemera gushaka mu maso y'Imana no kuyegera. Imbaraga tubabwira ni imbaraga zimira izindi mbaraga, ni imbaraga zifite ubushobozi burenze ibyo dutekereza hano. Ariko ngo atarakora ibitangaza abwira Imana ngo se niki kimbwira ko ishoboye, ngo arabanza arayiterera. Imana iramubwira ngo banza uyiterere, ngo ayitereye imbere ya Farawo ngo ibizoka, ngo ibara ku bizoka. Bwana sifiwe. Muri Egiputa ngo habaga abagabo babiri b'abarozi ba mbere, abarozi ba mbere. Apana babarozi bino, aba barozi bino nabuzukuruza biri. Abarozi ba mbere batangaga umusoro muri leta bari bazwi yana na yambure. Ngo baba babwira Farawo ngo iyo uzoka ntigukangisha. Tuzi ko turi hano, tuzi imbaraga zacu, tuzi imbaraga dufite. Ngo bamagenda bazana n'abizabo inzoka. Ubundi abapfumu barangwa n'inzoka. N'uburozi bukomeye buza bukora mu nzoka kubera uburangi. Birashoboka ko ari cyo gituma Imana yari yabitekereje kugira ngo inkoni ya Mose ibe inzoka. Imaze kuba inzoka, Bibiliya ivuga ngo Imana izikora icecetse, ngo ikimura imisozi, ibiteye ubwoba bimeze nk'imisozi, ngo ikabyimura abantu bose baryamye, abantu bose bacecetse. Muhanzi ntihakabura umuntu n'umwe ubwira Imana ngo se ikindi gikukoze, ikindi gukoze. Abamarayika mu ijuru ngo ntihagire umuntu yikoma mu nkokora ngo ayibwire ngo se ukoze iki. Abantu bose ngo bakavuga ngo ni wowe ukwiriye Imana. Imana izayimura ibisozi, ibiteye ubwoba n'inyanja, ibiremereye si igihe kirekire. Isi byimura bikigirayo bicecetse. Inzoka ya yana na yambure ngo bazikubitaho, umwe akubitaho iyiwe undi akubitaho iyiwe. Amaze ngo inzoka ya Mose irazitora, ntiyazitoye muri silansi, ntiyazitoye ihaye ishaganya, kuko imbaraga z'Imana zirudura imisozi n'ibikomeye muri silansi. Igihe batekereza ko bafite ibikomeye, bafite n'ibyo biringiye bigaragara amaso y'umubiri, imbaraga z'Imana iyo zamanutse zazimura imisozi n'inyanja. Inkoni ya Mose itora inkoni ya yambure, itora inzoka ya yana. Aba bandi b'ibihumbe bari biringiye imbaraga zabo zikubiye mu nzoka irazimira. Filime sinzi nimba atari abazungu batuhimbiye, mukafara ubwe ni bo bagize ubwoba ya mahunga. Kuko imbaraga bari bazi muri Egiputa, bari bazi imbaraga za yane na yambure, bari bazi ko nta yindi nzoka, nta bundi bushobozi bafite bukomeye. Babona inzoka ya Mose barusha imbaraga. Haleluya. Iruhande rwawe n'imbere yawe hariho imbaraga ziruta izo utekereza zikurwanya. Hariho imbaraga utekereza ko zo zireka zagukoranije igihe kirekire. Hari imbaraga. Asifiwe Baba wetu. Hari imbaraga zikwibitseho, kandi izo mbaraga ngo ziba mu bagaragu bayo. Umunsi wa mbere amazi aba amaraso. Abanyegiputa ntibatekereza ngo bavuge ngo izi mbaraga ni gute, barikomeza. Hari umwanditsi wanditse aravuga ngo Imana ngo yari yapanze ibihano icumi ngo kubera ibigirwamana icumi zari zaratumbagiye birubakwa muri Egiputa, ngo Imana ikenera kuzicisha ibihano icumi. Mose yari kubita igihano kimwe ikigirwamana kigapfa kugeza ku za nyuma. Imana ibwira Mose ngo nzonangira Farawo umutima kugeza igihe mara ibigirwamana. Haleluya. Ikigirwamana cya mbere amazi amaze guhinduka amaraso kirapfa. Arongera kandi ngo inkoni ayitunga ku mukungugu
umukungu wose ibikeri birasimbagurika ibikeri ibikeri murabyumva ibikeri birasimba birasimba mu mazu birasimba muri za ofisi zose birasimbagurika gusa hanze mu mihanda birasimba birasimba ibikeri byavuye mu nkoni ya Mose ikigirwamana cy'akabiri kirapfa icya gatatu ngo arongera atunga kandi mu gitondo kandi yageze atunga gutyo ngo yagiye akababwira ngo nimurekure ubwoko bw'Imana igihe kirageze baje kunkorera Farawo ngo arinangira arababwira ngo se baraje gukora iki cyangwa hazagenda abantu bameze gute